Cyana kitumva gusa. Namukubita ku buryo yibaza ubundi we akabibura. Umufitiye impuhwe. Reka nkubwire ubundi ugasanga hononekaye byinshi. Ese ko uruva muri gusakuza bimeze bite? Mwiriwe mama. Mwiriwe. Uyu mwana wawe bakubise bagize inere, ndaje usanga yabaye ingurube neza neza. Ibi ni ibiki koko? Umwana wanjye yabaye ingurube. Niko bashoboye. Agasuzuguro kawe n'agahati. Umwana wanjye yabaye ingurube. Turabonana rwose. Turabonana. Kareke. Ugize ngo uhorere. Ugize ngo ihorere. Ikibazo. Ugize ngo ucisha. Oya. Reka ngiye nkubwire ni ukuri ngambi wagasuzuguro kajire muri uru rugo. Iteka ryose nyina munteza ndikikize. Umudugudu mwigize igikomeke. Nta soni. Wagira ngo iteka ryose ahora ibyo byose nibagiramo. Hari icyo nibagiramo. Igikapu cyanjye se mu kijyanye. Akira! Fata ibyawumvira. Uri kumva? Genda! Genda! Agasuzuguro kawe n'agahaza. Niko. Usheshe muri mutangiye kwigira. Usuzugura nkande wowe. Oya mbona urengarenga hariya. Oya. Mbabarira rwose mwana wambabariye. Nsabye imbabazi rwanyu. Mudugu nsabira imbabazi rwose ntabwo bikora. N'agahaze rwose. Mbabarira rwose. Mbabarira bwambara. Nikoye. Umwana ntumuba, umukuru ntumuba, nanjye ugeze aho unsuzugura ushaka kumwuta. Mbabarira none se ko wari umfashe nanjye nkananirwa kwihangana. Ngamupfa kumabara bwa rimwe, ariko biriya ntuzabyongere kuko umwana ni umutwaro. Rwose Jire ndakora iteka kanshandagirira. Urumva? Bari kumundegera, bari kumundegera. Ntabwo nzongera nzajya mbikubwira ngo ndakubabariye, ndakubabariye. Icya mbere n'icya nyuma. Rwose ntuzongere, ntuzongere. Tudusakanza kubona icyo mvanga n'iriya myumbati, iriya mitsima yabo mbona nkayimenyere sinjya nyishobora. Eri, niko Eri. Kame mama. Wa mwana watonye imyumbati ugasekurura narisangara. Ubu mukuru wawe najya ku irondo atari urisobanura gwiki. Musajya nafaka akajya gushesha. Umva narakwihaniye, nakubwiye ko nta mafaranga ngira. Nanjye nasekura. Kandi yo bundi se wa mwana. Igitsima cy'amasaka. Imashini zitaraza ntabwo mwaryaga ubugari. Ndasekura inoga imwe. Umenye neza ko n'ubugari bw'imashini igihe bwanananiye. Umva bunyiterera imitsi. N'ubu ndaje siyo dusaka mvange ndebe ko nabasha kurya. Mbanze njya kwivomerera. Ikintu cy'ibigari umuntu ajya ahora arya ibigari tu. Twajyaga nabona tukajya gushesha. Igitsima cy'amasaka ateka, agateka inkono ye. Utuboga twanjye mbona ari two tuntunze, two tuntunze. Hano noneho baraharira. Ntanjya kuvuga ko mudahari naho urahari. Mbega mwiriwe ribera. Se ni wowe mani? Mwiriwe mwiriwe mani. Mbega akarima k'igikoni gafite imboga nziza. Yewe murampa izo njya kurya, murampa izo njya kurya rwose. Reba zabuze amazi. Zabuze amazi. Jewe akarima kanjye karashaje. Noneho haje n'inkonkobotsi y'umukobwa hariya. N'utwe dusigaye dukupfokaho. None se wo nguwo ukumva ngo ari uwa nyine. Ahora n'iki rwose ko nabonye Imana imuza neza ahamukora ntazayibona rwose. Nabonye hano sinzabona Imana imumvana aho ngaho ntumbaze aho yaturutse. Arashyika mu rukika ku gace maze umbwire amakuru. Ngiye gusya n'amasaka rero. Ngiye gusya agatsima k'amasaka. Reka nicare ndebe rwose. Ndebe rwose ukuntu umuntu ugeze rwose. Icara mbibaza kuri nawe. Sinzi neza rwose. Ibyo ubimenya? Ntabimenya. Ubu ngubu nta burya rero ubugari bw'imyumbati bwonyine bwarananiye. Neza neza. Ndakuvanga n'udusaka. Ubu ubona umva nitondera ubugari bw'amasaka. Ubugari bw'amasaka? Harya nibo babwita rucakara? Ni rucakara. Ubu turari umuntu avanze cyabahora. Baba we. Biracyaba biranagoye ndabona bitoroshye. Nta kintu ariko bigoyeho. Nta kintu bigoyeho. Mama ngiye gukorera kuri ibi. Hehe wa mwana, umva ako kebo kanjye gashyashya gasubizeyo uzane kamwe gashaje. Kandi uwo mufuka nawo usubizeyo uzane inkoko. Ko se we ibintu byose abishaka bishaje. Ariko se Ribera, uru rugo rwabuzemo igiceri cy'ijana kuko ngo umenye gushesha. Ariko se arava ku kimari, arava ku ki? Kandi ryaraga n'ubugari bw'imashini bunyiterera imitsi. Dore na kimwe mbora nkwereka hano. Cyazanywe n'ubugari bw'imashini. Uretse ibyo ngibyo mwibwirire ibyanjye mubyihoreye. Kagira inkuru. Neza neza rwose. None kukubwira ibyanjye byanyobeye. Bimeze gute kuba mu rugo rurimo amafaranga atagira akamaro ntutware kutayagira. Umukobwa uri hariya yandembeje makangaza nuko ubu rwose wacu rurashya. Wose kandi ngo we nuwaye. Uwo mukobwa wumva ari uwawe. Kangaza se we. Uwo mukobwa reka tube tumwihoreye. Ahubwo nkubwire ibya makangaza. Ariko ndabona atari kusigaye usaza. Kangaza agufashe neza pe. Aha wahora n'iki umva Ribera. Kuba mu rugo rurimo amafaranga birutwa no kutayagira. Kagira inkuru. None se ngo ibyo byo ni ibiki? Ceceka. Makangaza uri hariya, umukobwa yazanye uri hariya, umva barangejeje. Rwose iwacu rurashya. Ubwo se ngo yavuye he uwo mukobwa? Ibyo mukobwa reka tubyihorere. Makangaza rwose byanyobeye. Araza kuryama abandi babyuka. Ngo se karesha aho wahora n'iki? Rwose naramutwarije ariko simubona. Ugutekereza ko hari umuntu umuhamagara kuri telefone. Ahita ajya akagenda. Ahita agenda rwose uwo mugore yaranyobeye umuhamagara. Ariko Mariya waba umupfu waba umupfu. Ubwo urazi? Makangaza aherutse kwihera umugore amafaranga. Hari umugore aherutse kumva urya nanze kugusenyera. Aherutse kuyorera amafaranga. Amafaranga ariko umva yaramuyoreye amafaranga. Umva yamuhaye amafaranga. Ubu noneho igihazira cyose ndakubwiye ngo rurashya rurashya arambona. Ariko rero burya Makangaza nagira nkubwire ko acuruza ibiyobyabwenge. Ibyo nabyo urumogi. Ntabwo acuruza umva ahubwo ubura kumurega ukabibwira ubuyobozi ko no kukwica azakwica. Aya Ribera. Ntabwo nzajya kurega Makangaza. Nzamwihorera. Umva nawe. Ubwo se namurega ngataha. Ubwo nyine unyumviye ubusa. Unyumviye ubusa. Nese namurega ngataha. Umva. Nzamwihorera rwose. Reka nkubwire rero Mariya nimba utazamurega. Ari wowe n'abantu bose batekereza nkawe b'abadamu. Amaraso yanyu ndayakarabiye. Sawa. Nishakira ubugari. Ibi nabyo urabizi neza neza rwose ukabona ifu. Ibi rwose ndabizi. Nkunda ubugari buvanze n'amasaka. Se nabyiga nkabishobora. Kandi nzabaze wa mukobwa wanjye ko yabishobora. Se iriya nshinzi nzayihera he ko mbona itoroshera. Reka nawe wabishobora. Reka mbona bitoroshye rwose. Dore nta kintu. Ntabwo ari amashuri. Ibintu byoroshye cyane rwose. Nzazimunyigishe rwose. Ariko bishatse nabaza ntikwihire. Ubu ngubu ndarangije ngiye kwanzura turarya ubu. Babyita kwanzura. Ese mu kanya sinaye nanzitse. Ubu ndanzuye. Gutangira ni ukwanzika. Kubisoza ni ukwanzura. Ukwanzura. Neza neza rwose. Itandukanya ku nyuguti rwose naho ubundi igihe kaninza. Nuko sandagwiza bishyira ku giti na kabiri. None se wa mwana wawe ngiye kukubwira ikintu kimwe uri kumva? Ndagira ngo ujye ucungira ibibi hariya mu rugo iwanjye, urumva? Nizajya ntaho mbwira kandi nzajya ngutera, urumva? Harya se wambwiye ngo ukunda iki harya? Uzayigure. None rero ngiye kukubwira ikintu kimwe kandi umwize ukuri, urumva? Ntumbeshye, urambwiza ukuri? Hariya mu rugo haza umukozi kuva ejo nimugoroba haje ikigabo kibyibushye maze cyaturuye kapitene bahita binjira mu nzu. Warabibonye? Na mu gitondo haje undi aje kukureba, haje umuntu aje kureba umuntu, haje n'umuyobozi aje kukureba arakubura. None icyo kigabo wigeze ukibonana na Mariya? Ahubwo cyaturuye kapitene binjira mu nzu maze banywa no kuri bya bintu batubujije. Barabinyweye? Warababonye? Twigendere. Gira vuba. Ohereza vuba. Sha ndayabonye. Ubutaha uzibwiriza cyangwa uzambwire mukuzanire. Ubundi wamugwa mugahita mujyana. Dore kwa kano twigendere. Ikigabo ariko mwana we ijoro ryarigenze neza pe nubwo naraye mvurutse ariko bamfashe banyica. Ariko uriya muhungu arankunda kandi nanjye ndamukunda. Umunsi umwe ndakoresha aya mayeri kugira ngo tubonane. Ariko ndakwereka amayeri ndi bukoreshe byanze bikunze turabonana. Ariko mana we uriya mukobwa yaranyobeye koko, ubu nzabigenza namubujije kwambara imyenda y'imigufi y'imenera ariko yaranze yarananiye. Ngiye kumugira inama ubwa mbere n'ubwa nyuma. Nyampinga Karame ngwino hano. Ariko Nyampinga mwana wanjye, iyo nkugira inama ntabwo ari ukumva nkwanga, mba ngira ngo ejo uzaba umukobwa w'intangarugero, nzavuze impundu aho kuvuza induru. Iyo ubona wambaye iyo myenda uramutse uhuye n'umuhungu akaguhohotera Nyampinga wabimurenganya. Ariko mu maganzu undi ujya umuntu yambare gute? Wambare neza imyenda miremire igera ahantu rwose ihishe bino bibero byawe ndende. Uragira ngo utukishe izina ryawe koko? Ni muri viziyo rwose, ibyo ni ibya kera byo muri viziyo ya kera. Jya ugendana n'ibigezweho rwose. Ibigezweho? Ibigezweho ni ibihe Nyampinga? Ni ukwambara erega n'aby'abahungu bakunda. Bangahe? Ushobora kumva umubare w'abakunda uzi iyo umuhungu umweretse itomati ryiza. Nuko Ko nari inzobe rwose itomati ndarifite mbabari. Jya unkundira nkugire inama kuko ni nyogosenge. Jya unkundira nguhane. Kwambara imyenda nk'iyo ntabwo ari byiza. Maganza ahubwo reka nkwibwirire. Ubu ngubu ni mugora rwose ndashaka kuza kuma gahushya nkajya gusenga ndashaka gukizwa no kuri kwimana. Nyami ako gatima gakuye. Ndashaka kujya gusenga ngakizwa ndashaka rwose no kujya muri korali. Rwose umva ndashaka kujya muri korali umva nanjye nka Kristo nk'abandi bose. Ako gatima gakuye. Mana shima. Umva ko ngushimiye pe ndaguhimbaje. Umva rero kibogo. Wagenda wagira iyo myenda ntuyijyane mu rusengero. Abaganga rwose nawe uratabi. Ubuse wajya gusenga wambaye ino myenda. Nagira ngo wagenda nta mutima ugira. Reka reka ahubwo reka mwibwire. Nushaka unizamushana wawe. Yakukoma aba ari we ngenda nambaye rwose ariko reka ngende kuko ntabwo wakumva ukuntu umutima wanjye uruhutse. Nyami kubona wisubiyeho ukaba umwana w'intangarugero ukaba umwari ukwiriye u Rwanda. Reka ngire imirimo vuba ndagushimye. Nze kubona n'umwana ije mbonera umwanya nze kuza kugenda. Maze ntabwo ujya gusenga ujya gushima Imana. Mana ndagushimiye kubona Nyampinga yisubiyeho Mana akaba umwana muzima w'intangarugero. Ariko Maganza ndamwemeje ko nzajya wese ngo ngiye gusenga ngiye guhana na musheri wanjye. Cyakoze karabonetse. Makanga. Murashaka iki? Amatangazo. Harinde? Ikintu mubwira azabika amata. Ntabwo mbona twara amata. Wajyana amata y'isaha abaho kandi uhora unkinisha. Ndasanga umbeshye noneho ndakwereka kanza kugenda. Ako si ubwo waba umbeshye wacyana. Barahari cyangwa ntibahari? Bayazanye muki? Bayazanye muki? Bari mu majerekani. Amajerekani? Umuntu se kazana amata mu karitiro cyangwa karindwi ayazana mu ijerekani. Hano se baragemuye. Noneho reka nze ntanagura iki gikombe ninsanga umbeshye ndakwera. Yenda ubwo nasanga umbeshye genda unyereke. Naba ngaba. Salama. Salama. Se nimwe makanga zambwiye ibintu muzana mbibike. Ni twebwe. Okay, mutambuke mbere. Genda barambiwe rwose. Ubwo nari nzi ngo ni umwana amayeri yanyu rwose nje kuyarambira. Ahubwo wikingakira ukavuga yongereye. Ngaho ni mukoreke hanze. Afite nge rwose ibi bintu byanyu genda birambiwe aya mayeri ubundi muzageza ryari kubeshya leta. Ubwo uhetse za kokayine umuntu ubona inzaba. Mana yanjye. Ndakunda ubushakashatsi. Nakwanje kubarambiza. Ibi rwose nubwo bitanga amafaranga leta ntabwo ibyemera. Rebera rwose mutereka aho ntaribe ndabimu ariko rwose ibi ntabwo ari ibyo sawa murakoze. Ndamubwira papi yihuse. Twigendere. Karambiwe njye ntabwo nakarambira kuko karanyatse rwose karahambaye. Karanyatse cyane pe. Tumeka cyane bitenge. Kandi nimbona nyereka nzongera. Sawa rero ntari ahubwo ndamubwira. Sawa. We kora uru rugo ma sinzi ibyarwo. Hanze mbibike neza byose. Shyira hano hiherereye rwose. Yewe ariko naje kwerekesha. Ivona yagiye guheriheri. Ndaje kanyanga nkuraho umugabane wanjye mpita nzishyira wa mugabo bakangaza atarasa. Ndaje nongere ibinani ntarasutse unuzuze neza. Unuzuze neza. Mbega ibintu. Wacyana ugiye. Ntabwo nakubwiye ngo ntukandiranje. Iyo baba zeremba ndi kumwe nawe ihute jya kuzishakira iyo bazerembeye. Kiriya cyana nacyo kiba kideranje umuntu wibereye muri goro. Reka nze nkuzuze sha. Ivona yagiye uhereye, reka nze mugabane wanjye mukureho sha. Uru rugo uriya mugabo nzamwikubira ibyo azanye byose, reka ntangire kubikoresha ubu. Uretse Mariya aracyavuga ubuze ko nanjye ntangiye urugo rwiwe, ntangiye kurera nk'urwanjye. Nze nzane umupira w'imbeho ubundi mpite nshyira abana. Nze nyiteke hano nzane umupira w'imbeho mpite nirukanka. Kanambara ikote gasohokane, umva nkajyane makangaza ataraza ngashyire wa mugabo. Nkajyane wa mugabo ngashyire. Ewe mbanze ntoritoshe umunagure hariya mune ukajya ntamunagure bataza kurabuka byahamenetse rwose, mahanagure bataza kugira umuntu uraho. Kabanze njye gukaraba mbanze nkarabe ndasa nabi ano mazi ko numva nuko biranuka. Mbanze nkunuka Nikoje uri koga? Ninde wakubwiye koga? Ntabwo wajya gusaba uburenganzira bwo koga muhungu. Uri gukorozwa n'iki? Ninde wakubwiye koga aya mazi? Bayo hano. Ndagukubita no ndakwica pfukama. Ninde wakubwiye? Umva ngiye kugukubita ku buryo n'undi munsi ucukira. Guma aho ndaje. Kiriya cyane ubundi cyarerewe hehe? Kintesha umutwe gusa. Ubaye si amafaranga, si amafaranga. Ndaje ariko ndakwereka, ndamucuriraho amazi, ndamuzibya. Ko yarangiye koga Sheri, ngiye kukoza. Ngiye kukoza Sheri. Yewe, abahungu baragwira. Ngiye kukoza bwa mbere n'ubwa nyuma, ku buryo mu buzima bwawe utazongera mbese. Dore hano ngiye kugusukura ku buryo utazongera kwifuza koga n'umunsi wa rimwe. Banze naguhukureho wakigorye, ntukankinishe singana nawe.